ザボリン社。
tubaha ikaze kandi nanone mu ijambo ry'Imana nkuko mwene data Clément yababwiraga muri kumwe na pastor Jean-Marie Vianne niyo mwungeri umuyobozi w'umudugudu wa Muhima ADPR tubaha umwanya tubaha ikaze mu ijambo ry'Imana reka dusome gitabo cya kabiri cy'abami ibice byaho ni ibice bine turasoma duhereye ku murongo wa 39 gitabo cya kabiri cy'abami ibice bine duhere ku murongo wa 39 haranditse ngo umwe mulabo alasohoka ajya mu gasozi gusoroma ahasanga umutanga awusoromaho intanga ale ku mwenda we azuzuzamo araza zikekera muri ya nkono batetsemo imboga kuko batari babizi bahishije barurira abagabo ngo barye bakirye izo mboga baraboroga bati yewe muntu w'Imana mu nkono harimo uburozi ntibarushya bayiryaho aravuga ati nimunzanire ifu aragenda ayijugunya mu nkono aravuga ati nimwarurira abantu birire nuko basanga nta kibi kikiri mu nkono amen leka twongereho irindi jambo riri mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana ibice 11 murongo wa 39 butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ibice 11 murongo wa 39 naho twumva icyo Uwiteka avugana natwe mu ijambo rye haravuga ngo Yesu arababwira ati nimukureho igitare Marita mushiki uwapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi ine Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti ni wizera uri bubone ubwiza bw'Imana subiremo aya magambo Yesu aramubwira ati nimukure w'igitare Marita mushiki uwapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi ine Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti ni wizera uri bubone ubwiza bw'Imana haleluya Imana ishimwe cyane tugiye kuganira namwe aya magambo niyo umwuka wera yaduhaye ngo tubazanire niyo umwuka wera yashyize ku mutima wacu turashimira Imana kandi kiduhaye akanya ko kuvuga ibyayo Imana ihimbazwe aho ituvanye ni kure aho itugejeje ni kure aho itujyana kandi naho ni kure kuko nahatapfa kugerwa n'imbaraga z'umubiri turashimira Imana rero ituvanye kure itugejeje kure kandi naho itujyanye nubwo atari hafi dufite ibyiringiro by'uko turi kumwe nayo Imana ishimwe cyane mbahaye ikaze nishimiye kubana namwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana nahaye umutwe uvuga ngo umuntu w'Imana ni igisubizo umuntu w'Imana ni igisubizo mu muntu w'Imana harimo imbaraga zishobora guhindukira abanyabibazo igisubizo turaza kureba turaza gusanga hari naho haba ikibazo kuko aho habaye igisubizo kuri bamwe ababaye ikibazo ku bandi ariko mu kuri kuzima kw'ijambo ry'Imana nuko umuntu w'Imana ari igisubizo birashoboka kandi yuko umuntu ashobora kwitirirwa Imana ntabe igisubizo birashoboka rwose ko uwitirirwa Imana ataba igisubizo ariko umuntu w'Imana mu buzima busanzwe ni igisubizo kandi aho ageze hashobora kuboneka impinduka zidatejwe n'ubundi buhanga bushingiye ku byo yize budashingiye budatewe n'ubundi buhanga bushingiye ku ndeshyo bidatewe n'ubundi bwenge bushingiye ku gitinyiro runaka ahubwo hashobora kuboneka impinduka zishingiye yuko umuntu w'Imana ahageze gusa haleluya Imana ishimwe cyane turaza kuganira ku mbaraga zabonetse mu muntu w'Imana witwa Elisa uyu mugabo ndamukunda si rimwe si kabiri muvuga nkunda kumuvugaho hirya gatoya umusanga ari umugaragu w'umugabo witwaga Eliya mugabo nawe nakunze kuvugaho abo twagiye tubana kuri uno murongo bigeze banyumva nganira kuri Eliya
gihe cyaje kugera nyina atahamagara uyu nawe witwa Elisa bagendana nk'umugaragu gihe kiza kugera baratandukana uyu Elisa nawe maze gusigara atandukanye na shebuja mbibutse ko kugendana n'Imana biyinezeza bikagera ku rwego ibona ko nta kindi kigukwiriye natwe abagendana nayo none birayinezeza ku buryo kandi nsubiremo ngo ku buryo itwitaguriye kuzatwimura muri ubu buzima ikadutuza mu bundi simbizi niba tuzagenda nk'uko Eliya yagenze sinako bizaba kuko iyo nzira yahise ifungwa umwamaje yemeza ko indi nzira izajya inyurwamo ari inzira yo kwambuka uruzi rwitwa urupfu Eliya rero we baragendanye igihe kiragera inezezwa no kumwimura adapfuye aribwo Elisa asigarana umwitero ndashaka kuvuga rero ku bisubizo byabonetse muri Elisa amaze gusigarana umwitero wa Eliya nshaka kukubwira ngo umuntu w'Imana ni igisubizo iyo ageze hari ibibazo Imana ishimwe cyane iyo dusoma muri iki gitabo cya kabiri cy'abami mu bice bibiri iyo usoma ku murongo wa 20 uhasanga inkuru z'uyu mugabo witwa Elisa munsi umwe ngo ari kumwe nabo bagendanaga bamaze kugera mu mudugudu umwe ngo bahagere abanyamudugudu babasanganiza ibyishimo banejejwe n'uko abantu b'Imana babagereye mu mudugudu shatse kuvuga kandi ko umudugudu ugeze mu muntu w'Imana abanyamudugudu banezezwa n'uko ashobora kuba akandagiye igisubizo cy'ibyari bibabereye ibibazo Imana ishimwe Bibiliya ivuga ngo muri ibyo bice kandi muri uwo murongo wa 20 hejuru gatoya muri 19 herekana abanyamudugudu basanganira Elisa barimo bamubwira ngo muntu w'Imana tugize amahirwe ubwuje iwacu tugize amahirwe ubwo tugendeye mu mudugudu dore uyu mudugudu ugezemo ni umudugudu mwiza ni umudugudu w'igikundiro batangira kumutambagiza bamwereka amazu meza bamwereka ibikorwa remezo baramwereka imihanda bamwereka amajaride bamwereka ubwiza bw'umudugudu ariko baza kugera ku kibazo gikomeye baramubwira ngo muntu w'Imana nubwo ureba uyu mudugudu usa neza ubatse neza ufite ubusitani bwiza fite imihanda myiza yewe amaza wugize ari amazu meza ariko dufite ikibazo kidukomereye nkiraha ndashaka kubwira bene data munkurikiye nta mudugudu wo munsi y'ijuru utagira ikibazo keretse umudugudu umwe tuzabamo mudugudu twiteguriwe na Kristo ni utazagira ikibazo reka nkubwire uwo ari wo wose uri bubone uraza gusanga ku mugoro hari abashinzwe umutekano bawugendagendamo impamvu hashyirwa ingabo zo kwarindura umutekano nuko nubwo ari mwiza ushobora kugira ikibazo hari umudugudu uzaca mubona urubakitse ariko hatabayemo amashanyarazi n'injoro ngo awucanire wagira ikibazo ubwiza bw'umudugudu wose ushobora kubamo ikibazo uyu mudugudu Elisa winjiyemo asanga ni umudugudu mwiza utatse ariko baramubwira bati ngwino tugutembereze tukwereke ngo bamujyana ku mazi yasaga naho ari meza ariko yaramaze afite ikibazo Imana idufashe cyane ngo bamugeze ku mazi baramubwira ati nyakubahwa muntu w'Imana aya mazi ni meza uko yareba uko asa ariko ateje ikibazo mu mudugudu aya mazi arasharira aya mazi arabishye aya mazi arakera yewe tukubwire ngo n'uyanyweye amurya mu nda inki yanyweye yahakaga iraramburura mugoro yanyweye yaratwite akuramo inda muri make uyu mudugudu ni mwiza ariko ufite ikibazo cy'amazi ndashaka kukubwira ngo niba uri umuntu w'Imana ukagera mu mudugudu urimo ikibazo zagerageje kwatsa impano iri muri wowe uyu mudugudu ushobora kutazaba umusozi uyu mudugudu ushobora kutazaba akarere uyu mudugudu ushobora kuzaba urugo rw'umuturanyi uyu mudugudu ushobora kuzaba korali yawe uyu mudugudu ushobora kuzaba itorero ryawe uyu mudugudu ushobora kuzaba akagari kawe uyu mudugudu ushobora kuzaba umurenge wawe uyu mudugudu ushobora kuzaba igihugu cyawe umuntu w'Imana akwiye kuba igisubizo ku mudugudu uri mu ikibazo amen ngo bamutekerereza iby'uwo mudugudu ndi kuri aya magambo ndi kwiga kwa aya magambo umwuka yanyigisha nasanze abakozi b'Imana dufite ikibazo
nasanze abakozi b'Imana tutari kuba igisubizo kubera iki turasimburana ku maradiyo tuvuga Imana ariko kandi ibibazo biri hanze hamwe iki gihugu cyacu birarenga birarushaho kuba gukura birarushaho kuba byinshi birarushaho no kugorana hagera nkibaza ngo ariko mama ubwinshi bwacu imivugire yacu turi benshi iragwiriye cyangwa se dushyikije kuba abantu b'Imana koko mwibaze nkuko mbyibaza bateza amatwi Life Radio mumfashe kwibaza kw'iki kintu ko dusimburana kuri iyi radio tugasimburana ku zindi radio tukagenda utaca ku nzu 20 utaraca ku rusengero tukaba udashobora kugenda mu modoka ngo ubure mu muntu w'Imana ni ukubera iki bibazo birushaho kwiyongera kandi abantu b'Imana bagwira uko bwije nuko bukeye turaza kubireba icyo naje kukubwira umuntu w'Imana akwiye kuba igisubizo ahari ibibazo Imana ishimwe cyane Shamba rya mbere Elisa kuri uyu murongo wa 20 aravuga ngo nimunzanire imerezo nca muyishyiremwo umunyu ngo nuko barayimuzanira arasohoka ajya ku isoko y'amazi amisha mw'umunyu aravuga ati Uwiteka aravuze ngo ahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya amen Ndashaka kuvugira ijambo kandi unega matwi wowe turi kumwe niba utaragera ku rwego ushobora kuba igisubizo muri korali niba utaragera ku rwego ushobora kuba igisubizo muri karitsi niba utaragera ku rwego ushobora kuba igisubizo mu rugo rwawe niba utaragera ku rwego ushobora kuba igisubizo mu rubyaro rwawe ndagutangariza ko kuba umuntu w'Imana kwawe kutaragera ku kigero gishyitse umuntu w'Imana awageze hari ikibazo ahashaka ibisubizo Imana ishimwe cyane iyo wigiye hirya muri iki gitabo kandi usanga uyu muntu w'Imana acumbikirwa n'umugore Bibiliya itavuze amazina Mugore uzubwenge bibira yise umushune mu kazi amucumbikira kandi amwubakira inzu amushyiramo ibyangombwa byose bikenewe ariko nyuma y'igengwa za kwibaza yicaranye n'umugaragu we witwaga Gehazi haramubwira ngo ariko iminsi tubaye mu rugo rurugo ko rukwiye ibyiza turugenzereze duti ngiki gisubizo gikwiye mu muntu w'Imana sakwiye kubwirwa cyane ibibazo ahubwo umwuka w'Imana haleluya ukwiye kumuhishurira ibibazo biri mu risosiyete arimo biri mu muryango arimo biri mu itorero arimo ntakwiye no kubwirwa cyane ibibazo ahubwo umwuka w'Imana akwiye kumuhishurira ibibazo Imana ishimwe cyane Gehazi mugaragu wa Elisa amusubiza amagambo aramubwira ngo iminsi mbayaha sindahabona umwana w'umuhungu amubwiye ati hamagara uwo mugore umushune mu kazi amwaturiraho umwana iminsi itari myinshi ntabitinze mu mugore arabyara hepfo gatoya hagaragaza muri hepfo mu mirongo igeze muri za 30 y'ibi bice bine herekana uyu mwana uyu mugore yabyaye maze gukura umunsi umwe ngo aramanuka ajya kureba umubyeyi aho yari ari mu basaruzi ngo ageze hose yari arimo akoresha imirimo ngo arataka cyane ngo umutwe we umubyeyi ngo ariruka nkaramufata abwira umugaragu umwe aramubwira ati mwirukanka n'umugeze mu rugo umushyire nyina ageze kuri nyina akimugeraho akimwegera nyina ngo aramuterura aramukikira akimukikiye umwana arapfa wawundi wavuzwe n'Imana wawundi wahanuwe n'umuhanuzi umwe waruje ari igisubizo umwuje nyuma y'igihe cy'uko umwana yatinze kuboneka ariko arapfuye kandi apfuye yageze mu gihe cyo kunezeza ababyeyi apfuye yishwe n'indwara yutwa umutwe niko birivuga ngo yaratatse cyane ngo umutwe uranyisha ndagira ngo mbwire bene data muri kuri uyu murongo uburwayi bw'umutwe n'ubwa kera kandi bwari buhitanye umwana w'umushune mu kazi nuko habayeho amahirwe umuntu w'Imana akaba ari hafi aho amen Bibiliya ikomeje kuvuga igaragaza uyu mushune mu kazi ubwenge bwinshi navugaho ariruka abwira umugabo ati nshakira indogobe yihuta
cakira umugaragu uzi kuyihutisha arirukanka, umugabo aramubaza ati bite, ati ni amahoro, arirukanka ajya kureba umuntu w'Imana. Muntu w'Imana nshuti yanjye, mukozi w'Imana, mupastori, mushumba, muvugabutumwa, muririmbyi, nshuti yanjye, uzi kuri umuntu w'Imana. Aleluya! Birakwiriye ngo ahuri, kandi birakwiriye ngo ahugenda, birakwiriye ngo ahukorera, wicare wishakamo ibisubizo ku buzima bw'abari mu isi, ku buzima bw'abagukeneramo umumaro. Umuntu w'Imana ni igisubizo ahabaye ibibazo. Amen. Mushune mu kazi arirutse agera kuri Elisa, aramubaza, aramubwira, ubwa mbere abanza gushaka gutuma Gehazi. Mushune mu kazi aranga, aravuga ati ndajyana nawe, baragenda. Bibiliya igaragaza rero uyu mugabo witwa Elisa ageze mu rugo, yerekana afashe umwana, muzamukanye mu cyumba cyo hejuru, yerekana afashe umwana amushyize ku gitanda, amushyize ku buriri, yerekana afashe umwana amwubaraye hejuru, umunwa ku munwa, mazuru ku mazuru, amaso ku maso, ingingo ku zindi, arasenga, yatura ubuzima, uwarupfuye arazuka. Imana ishimwe cyane. Ahamagara umushune mu kazi aramubwira ngo terura umwana wawe ugende ujye gushima Imana. Naje kukubwira ngo umuntu w'Imana ni igisubizo ahavutse ibibazo. Imana ishimwe cyane. Amen. Iyo ukomeje gusoma muri ibi bice bine, herekana ku murongo wa 38, herekana iri tsinda ryagendanaga na Elisa ngo rimwe haba inzara ikomeye ikomeye, kugeza ubwo n'itsinda ry'abahanuzi bari kumwe nawe bishwe n'inzara barasonza. Ngo rimwe bari mu mudugudu rero, Elisa abwira umugaragu we witwaga Gehazi, aramubwira ati mugaragu wanjye usanzwe unyumvira, usanzwe unkorera, genda usorome imboga uze utekere aba bana b'abahanuzi. Nshuti zanjye, dufite ibibazo impande n'impande, ariko uwaduhamagaye atubereye maso. Dufite amakuba impande zose, dufite ibyago bitatworoheye, ariko waduhamagaye no mu bihe by'inzara. Ntago kwirwanira no kwishakira imibereho ari ibyacu. Uwaduhamagaye afite abagaragu bagomba kudushakira ibyo kurya. Imana ishimwe cyane. Amen. Bibiliya yatubwiye ku murongo wa 39, Bibiliya yatweretse uyu mugaragu witwa Gehazi ngo yarirukanse aragenda asoroma imboga, araza ashyira ku ziko, arateka, ariko bigeze hagati birimo bitogota, birimo bibira. Bibiliya yavuze ngo umwe, 39, umwe muri abo arasohoka ajya ku gasozi gusoroma, kandi ageze ku gasozi ngo asoroma, ngo asanga umutanga awusoroma w'intanga, areka umwenda we azuzuzamo, araza azicekera muri ya nkono batetsemo imboga, kuko batari babizi. Ndi kuri iri jambo, Imana imfashe cyane kugira ngo ubashe kuryumva. Ndifuza kumfasha kumvira ijambo. Naribajije ndavuga ngo umwe muri aba nindi, naribajije ndavuga ngo iyi nkono ko yaritekewe aba bana b'abahanuzi, umwe muri aba ucomotse muri bo ninde? Muri iri tsinda ritekewe ko hatarimwo abanyamahanga, muri iri tsinda ritekewe ko hatarimwo abapagani, muri iri tsinda ritekewe bose ko inzara yabishe kimwe, ni gute Bibiliya ivuze ngo umwe muri aba? Umfashe cyane kumvira ijambo. Ni gute Bibiliya ivuze ngo umwe muri aba? Nshuti zanjye, turi kumwe kuri uyu murongo. Ntago umugizi wa nabi w'abana b'Imana ruwo hirya y'urugo. Oya, umugizi wa nabi w'abana b'Imana nuwo mubaba mu nzu y'Ima. Umugizi wa nabi wa muri korali yawe n'umwe muba muririmbana muri iyo korali. Umugizi wa nabi ba muri iyo nama nyobozi n'umwe muba mufatanya kuyobora iyo nama nyobozi. Pastori, mushumba, mukuru w'itorero cyangwa indi titre yose waba ubayeho, umwe mu bagizi ba nabi bashaka kukubihiriza imboga ntago ari uwo murindi torero. Oya, suwo murindi torero ntabwo ari uwo mudahuje kwizera. Bibiliya iravuze ngo n'umwe muri abo, n'umwe muri mwe, n'umwe muri iryo tsinda, yewe muririmbyi, n'umwe muri abo muyoborana, yewe perezida, n'umwe muri abo ngabo ubereye perezida dirija
dirijante numwe muri abo ngabo utoza kuririmba bibira vuze ngo umwe muri abo arasohoka asohoka bacunze kujisho aragendagera mu gasozi kubwa amahirwe ngwagwa kumitanga ayigweho ngo arasoroma kandi ntiyasoroma mice bibira vuze ngo are kumwenda ndashaka kubabwira iki umuhemu wo mu rusengero agira ubuhemu burutu ubuhemu bw'abapagani bataba mu rusengero umugome wo mu nzu y'Imana agira ubugome burutu bw'abagome batigeze kumenya Imana dore kandi ingorane byose bikora byitirira gukiranuka Imana idufashe cyane iri jambo mwuka arimo arinyigishaho nibajije umwe muraba nibajije ibintu byinshi natekereje imiryango myinshi irimo isenyuka natekereje abonzi twabanye natekereje abakobwa nzi basenyewe na ba marene natekereje abana banyazwe na banyirasenge natekereje abahungu bahemukiwe na bakuru babo na barumuna babo natekereje amakorali yahuye n'ibibazo kandi abitejwe n'abantu mu bandi hari korali imwe yarutse gusohoka ijya mu ivuga butumwa nk'uko bisanzwe aho bayakiririye ibibazo biravuka kugeza ubwo batahutse bamwe muri bo babaye no mu bitaro ndaha naribajije ndavuga ngo ariko mama iyo korali aho yari yasohokeye hari abo mu yandi madini bari bahari naribajije ndavuga ngo ariko ibijya bitubaho bituberaho hamwe na harya tujya mama bikorwa n'abaturutse bibiri ravuze ngo numwe murabo arasohoka ajya mu gasozi agezeyo ntiyasoroma imboga nk'iza abandi basoromye ahubwo ngo asoroma umutanga kandi ntiyasoroma mice ahubwo ngo areka umwenda apakira imitanga mu mwenda aruzuza haraza kandi nabwo abacunga basinziriye abacunga barangaye arongera arakatagura hakekera muri ya nkono arangije arapfundikira arigendera aritaza amaze kwitaza ngo isaha zigeze Elisa abwira umugaragu we Gehazi ati ngaho genda warurira abantu b'Imana birire Gehazi ariruka ngo yarurira abo bagabo ahereje uwa mbere atamiye araboroga rurimi rwenda gusohoka haravuga ngo imboga zirarura ahereza uwa kabiri ati imboga zirarura ahereza uwa gatatu ati imboga zirarura induru iravuga bararira baraboroga bibajije umwanya bamaze bategereje inkono bababazwa cyane nuko imboga bari basoromye kandi bari batetse imboga bari bakoreye ubugenzuzi zibaruranye kandi zikarura batazi uburyo ziruze ndagira ngo nkubwire nshuti yanjye turi kumwe kuri uyu murongo utabaye maso udacunze neza nawe inkono yawe yajugunywamo umutanga inkono yawe yajugunywamo umutanga nibajije kuno umuhungu akunda umukobwa umwe mu bakobwa ijana baziranye akamurutisha abana akamusaba akamukwa akamutongera cyangwa se akamuvugiraho amagambo hamwe tujya tuvuga iyo dusezeranya akayarahirira imbere y'Imana n'imbere y'itorero ariko hatarashira umwaka bagatangira kurwana naribajije ukuntu umuntu ashobora kubaho mu buzima bukora kandi bigenda ariko mu kanya nk'ako guhumbya akajya kubona akabona biranze nshuti yanjye mwene data niyo waganduka niyo wakoresha ubwenge niyo wakoresha ubuhanga utabaye maso umwe muri mwe tubona byinshi twiga byinshi dukemura byinshi ariko nasanze nshuti yanjye nasanze ni kumwanditse umwe yavuze harandika aravuga ngo nyamara si umwanzi wantutse mba narabashije kwihangana haravuga ngo si ahubwo ni inshuti yanjye y'amagara uwo twagendanye uwo twabanye mu materaniro niyo yabashije kundamburira amaboko inkubitagura inshyi si uwo hanze si umwanzi wantutse bibiri avuze ngo umwe muri abo arasohoka ajya mu gasozi asoromayo imitanga kandi areka umwenda azana myinshi nshuti yanjye ushobora gusanga urugo rwawe rwarahuye n'umwe muri bo kandi reka nkubwire umuntu ushobora kumva umugabo wawe akanemera ko ibyo yamubwiye umugabo wawe akemera ko ibyo yabwiwe ari ukuri nuko ashobora kuba ari umwe mu bo mubana umuntu ushobora kumva umugore wawe
mugore wawe akemera ko ibyo yakiri yari ukuri numwe mubazi ko mubana umuntu ushobora kugwararika ku mushumba wawe mushumba wawe bakumva ko ibyo bavuze ari ukuri numwe muri babandi mugendana kandi mwakoranaga umuntu ushobora kuguteza karitsiye numuturanyi wawe wabugufi bibiliya iravuze ngo numwe murabo numwe murabo tuti yanjye mwene data itondere nuwo umwe murabo bera amaso inkono yawe uyicunge kumanywa na nijoro utayibereye maso umwe murabo yanagamwo umutanga jambo ry'Imana ryavuze amagambo akomeye Imana ishimwe ukozi w'Imana ahageze maze kumenya ko inkono yaruze avuga ijambo rimwe aravuga ngo nimunzanira gafu barakamuzanira akaminjira mu nkono ibira inkono irongerera tuza abwira umugaragu ati ngaho noneho arurira abantu b'Imana barye amen nakuzaniye agafu rero nakuzaniye agafu nakuzaniye agafu kaminjirwa mu nkono yawe yaho ziryoshye nimiza kurura kandi rekirure banazemwe imitanga bantuza baraje banagamwe imitanga ntiwamenye uko baje banazemwe imitanga kandi bakiyitamo byarahindutse wari sheri ahinduka ibindi wari umukunzi ahinduka ikindi wari umukozi w'Imana ahinduka ikindi iyo utabaye maso bantuza bazurangaye ni bamwe kandi muri babandi baraza bakaguteramo umutanga ibyari ijambo ry'Imana bigahinduka ibindi ibyari igikundiro bigahinduka ibindi nshuti yanjye batereyemo umutanga dore ijambo ry'Imana uko rivuze riravuze ngo Elisa aravuga ngo nimunzanira gafu aminjira muri ya nkono arangije aravuga ngo nimwarurira abantu b'Imana bongere birire kandi ntacyo biri bubatware amen amen dusoreze ku ijambo twasomye Yesu yaje ari agafu haleluya Yesu yaje ari agafu Yesu yaje ari igisubizo Yesu yaje ashobora gukora iyi mirimo yose amazi yashariraga Yesu yaje ari umunyu ushobora kuza ku mperezo bashyira mu isoko amazi akareka kurura Yesu yaje ari igisubizo gishobora kuza cyanagwa mu mazi yakeraga amazi akaryohera Yesu kandi yaje ari agafu gashobora kuminjirwa mu mboga zanazwe mu mutanga zikongera zikaryoha mubyeyi umwe herutse gusezerana sezerana n'umugabo bari baratandukanye bamaze gutandukana nyuma y'imyaka myinshi umugabo akenera ko basubirana umugore amubwira turansaba kandi wongera unwe yewe twongera tunasezerane imbere y'Imana imbere y'ito kubera iki bari baranazemo imitanga hona yagize kurura rasharira ariko nyuma y'imyaka myinshi awagafu kabonekeye kamaze kuminjirwamo mwana w'Imana amaze gutaha mu mitima imboga zashariraga zirongera ziraryoha haleluya nakuzaniye agafu rero nakuzaniye agafu mada wowe uri mu rwahukaniro nakuzaniye agafu mucuruzi wabona byasubiye inyuma nakuzaniye agafu munyeshuri wowe uri mutsindwa nakuzaniye agafu pastori ubona itorero ryakunaniye nakuzaniye agafu nifuza kuminjira mu iduka nakuzaniye agafu nifuza kuminjira mu bwonko bwawe nakuzaniye agafu nifuza kuminjagira ku buriri bwawe n'umugabo nakuzaniye agafu nifuza kubanza ku isahane ugaburiraho umugabo wawe nakuzaniye agafu nifuza kukoresha kugira ngo imboga zawe zongere ziryohere banazemwe umutanga bakekeyemo imitanga kandi ntibaketse mike bakekeyemo myinshi kugeza ubwo imboga zawe zisigaye zirura hacyo bakora ngo ziryohere uretse kuza kwifashisha kagafu Yesu arimo agenda akora umurimo aza gutumweho kw'inshuti ye yarwaye ndetse yarembye ngo arasibira simvuze amateka ariko nyuma yo gusibira bitari rimwe bitari kabiri aza kugenda ajya kwitaba inshuti ze agezeyo baramubwira bati musaza wacu yuba hano ntaba yarapfuye ntibigeze bamenya ko Yesu yaje ari ubuzima inyuma yaho bwaboze ntibigeze bamenya ko Yesu yaje ari igisubizo nyuma yaho byanutse ntibigeze bamenya oyada babanye igihe ariko ntibigeze bamenya ko Yesu ashobora kugarura ubuzima aho bwari bwabuze haleluya Mani dufashe cyane ngo bamwegere bamusanganize amagambo yo kumubwira ngo iyubaha kandi abandi baraje kandi abandi baratabaye nyamara nubwo baje ari benshi nta numwe wagaruye ubuzima
nubwo baje ari benshi ndetse cyane nta numwe wabujije Lazaro gupfa nubwo baje ari benshi ndetse bakatanga n'amafaranga bose bateranyirije Serikei benshi bateranyirije Rusororo benshi bateranyirije Nyamirambo ariko reka nkubwire ngo uyu munsi wa none ndifuza ko Yesu agera ku byawe byanutse ndifuza ko Yesu agera ku nkono yawe yamaze kurura ndifuza ko Yesu agera muri urwo rugo rutagira umuhungu ndifuza ko Yesu agera kuri aya mazi muri uyu mudugudu mwiza midugudu myiza tuyigendamo we ikatubabaza ikaturya tukarira tugataha tuboroga uribaza ukuntu ushobora kugera mu rugo rutabuze ibyo kurya ukagera mu rugo rutabuze ibyo kunywa ukagera mu rugo rutabuze imyambaro ukagera mu rugo rufite ibyumba utabara rufite ibyumba birenze ibikenewe ukagera mu rugo rufite imodoka nk'izahene zo mu cyaro zo mu rugo rw'abatangiye kwijajara nyinshi ukagera mu rugo rufite ubusitani rufite aho bogera ariko wagera muri rwo ugasanga rubamwe ibitanda bibiri hagati y'umugabo n'umugore ni ikibazo gikomeye umudugudu ni mwiza mudugudu ni mwiza rwose mudugudu ni mwiza ureba abona ari mwiza niyo utambutse uyu mudugudu muri Mateus abantu babona ari umudugudu mwiza niyo wagerate ikote na karuvati abantu babona ari umudugudu mwiza ariko nyamara ufite ikibazo uyu mudugudu ufite ikibazo amazi ya wararura inkazi ya nkwaya ziraramburura bagore baya nkwaya bakuramo inda nta kizima kiri muri uyu mudugudu abawurebera inyuma babona ari umudugudu mwiza nakuzaniye umunyu ku mperezo nakuzaniye agafuka ashyirwa mu mboga zanazwemo imitanga nawe byaragucanze uraganduka ku manywa na nijoro ugerageza gushyira ibintu ku murongo ngo urebe ko hari icyavamo ariko banazemo imitanga kandi baretse mu mwe banazemo myinshi ku buryo niyo wagira ute ntabwo imboga zakongera kuryoha ntibyakunda nyemerera uyu munsi dusengane iri sengesho ndifuza ko tubana maso ndifuza ko dusengana iri sengesho Yesu Kristo niwe wenyine ushobora kongera kuguhindura umugore mu rugo Yesu Kristo niwe wenyine ushobora kugarura ubwonko bwawe ubwenge bwawe bwagiye kugeza ubwo ubona amanota yabura Yesu Kristo niwe ushobora kugarura igikundiro mu murimo w'Imana mu itorero Imana yari yaguhaye ngo urinde Yesu Kristo niwe wenyine kuko barasoroma ku manywa barasoroma ninjoro barasoroma duhunyije barasoroma dutirimutse ariko nakuzaniye agafu gashobora kongera kuryoshya imboga zawe Imana idufashe cyane Yesu arababwira ati nimukureho igitare Marita mushiki uwapfuye aramubwira ati data buja none aranuka kuko amazi iminsi ne Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana Amen Amen. Nuko bakuraho igitare, Yesu ararama, aravuga ati data, ndagushimiye kuko unyumvise. Ubwanje narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye ku bw'aba bantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amen. Ndashaka gusengana nawe iri sengesho rero. Witeka yakuntumyeho, witeka yanyohereje ngo nze nganire nawe aya magambo. Mudugudu wawe utambuka mu mujyi bakabona ni mwiza mudugudu wawe utambuka mu rusengero abantu bagakoma amashyi ariko winjiye hirya ibimvuga umwuka yiruka kuruta uko ngenda winjiye hirya wisasira amarira ukiyorosa yandi wisasira ibibazo ukiyorosa amaganya utambutse mu nzira uri igishongore uri igikwerere uri bogari uri muri rwa rwego abantu bose batangarira nyamara iyo ugeze hirya usanga amazi yabasharira iyo ugeze hirya usanga ari urugo rwiza rw'umushune w'umukazi ariko rwabuze urubyaro iyo ugeze hirya inkoni irabira bakagira ngo irimwe ibiryo nyamara bajugunyemo umutanga nakuzaniye iri jambo ngo uwapfuye ashobora kuzuka none uwapfuye ashobora kongera kuba muzima uwanutse yahabwa ubuzima yahembuka kongera akagirira umumaro bashiki be akagirira umumaro itorero akagirira umumaro igihugu nyemerera dusengane muri uyu mwanya w'isengesho nakuzaniye agafu ni Kristo niwe nifuza kuminjira mu nkono yawe bajugunyemo imitanga
nakuzaniye umunyu kandi nawuzanye ku mperezo ni Kristo niwe nifuza kushyira ku isoko yaruze kugeza ubwo amazi yabatakinyobwa nakuzaniye agafu ni Kristo kandi Kristo ushobora gupfundurirwa igitare gupfundurirwa igituro ibyakekwaga ko byanukiyemo bigasubirana ubuzima wanyemereye ukamwakira utinde musanganywe ye ababana b'abahanuzi bari basanganywe na Elisa ariko babajugunyenye mu mitanga barangaye utinda musanganywe ndu muririmbye none se zagarazagariri muri korali raturukaye bakunaganye mu mitanga kandi nyuma yuko umutanga utabwamo ntushobora kuvuga ijambo ngugira agaciro mushumba pastori mukozi w'Imana aho uri hose ucunge neza dusenganira isengesho umutanga ukurwe mu nkono yawe kugira ngo inkono yawe yongere kugira agaciro data mu izina rya Yesu wohereje umwana wawe ukunda kugira ngo Maria na Marita baceceke bahozwe marira be gukomeza kuboroga wohereje umwana wawe ukunda kugira ngo inkono bamaze kunagamwa imitanga yari imaze kurura kugeza ubwo umugabo yati inkono akajya kubundabunda kugeza ubwo umugore yati inkono akajya kubundabunda kugeza ubwo ibintu byari bihindutse Kristo woherejwe ndaguhamagaye ngo uyu mwanya uhinduka gafu muri uriya muryango iriya nkono yamaze kurura yongera iryohere kandi wayiryagaho yongere kuryoherwa n'ibitetse muri yo ndasenze n'inginzi Imana ngo Kristo ahinduka gafu muri buriya bwenge bwagiye ahinduka gafu muri iriya butike yamaze guhomba irimishirirwa ahinduka gafu muri iriya korali yamaze gutakaza igikundiro subirana amavuta yayo subirana igikundiro cyayo kandi ndasenze ngo Kristo ahinduka gafu ahinduka igisubizo aho Maria na Marita bari barira baboroga Kristo nahinduka igisubizo ku bantu b'Imana twabanye kuri uyu murongo twingingi uwo ari we wese wabonaga ibyo birura byongere biryohe amazi y'Imana yongeye yekongera kwica kandi igisubizo kibonerwa muri Kristo Yesu kibongere ku muntu wese twabanye urakoze kumvishe gusenga kwacu mu izina rya Yesu amen. Thank you.
Oh,
Ntacyo twakuburanye mutabazi wacu nkingi y'amahoro ndabidukingira gukoreshwa nawe harimo ingororano ndetse n'ubugingo buhora witeka ntacyo twakuburanye mutabazi amahoro ndabidukingira gukoreshwa nawe harimo ingororano ndetse n'ubugingo uhora witeka wadutsindiye ku musarabi Karuvari unesha urupfu kuzimu na Satani imitwaro yaturemereraga kunesha n'ukwawe mami w'isi n'ijuru Satani we yibwi yeko birangiye umukandagiro mutwumumene impanga umwambure imfungu z'ukingurira kunesha n'ukwawe mwami w'isi n'ijuru Majyana maza ni bakorwa ni soni
cyangwa ngo bagire ubwoba kuko bizeye umugabo w'ibigango abagushikamishije umutima ujye ubarinda amajyana maza niba korwanya isoni cyangwa ngo bagire ubwoba kuko bizeye umugabo w'ibigango wadutsindiye ku musarabi karuvari unesha urupfu kuzimu na satani ututura imitwaro yaturemereraga kunesha n'ukwawe mwami w'isi n'ijuru satani we yibwi yeko birangiye umukandagiro mutw'umumene mpanga umwambura imfungu z'ukingurira bera kunesha n'ukwawe mwami w'isi n'ijuru shanu kwawe nami wisi nijuru na undi twabonye keretse wowe mwami kukugira neza ukarusha bose urukundo rwawe nirwo rujya rundenga kuneshanu adutsindiye ku musarabi karuvari unesha urupfu kuzimu na satani ututura imitwaro yaturemereraga kunesha n'ukwawe mwami w'isi n'ijuru satani we yibwi yeko birangiye umukandagiro mutw'umumene mpanga umwambura imfungu z'ukingurira bera kunesha n'ukwawe mwami w'isi